n'umunsi nari ndi Prayer Mountain ndi gusengera ngo abone umugabo uri kumusengera ngo abone umugabo wese nicyo cyifuzo yarazanye ni nacyo yari yampaye ngiye ku musozi none kwa kundi ubu uri gusengera umuntu ngo mana uyu muntu nari namubonyeho imbuto cyo ni icyambere ikindi mubonaho gukunda abakozi b'iki b'Imana ko twajyaga bakadutekera doka dushonje nakundaga ifiriti na mayonnaise na salade none rero yagiraga kuntu adutekera utuburete inyama tukarya none nkumva nanye ngizikize kumusengera mana muhu umugabo mwiza utazamubera stress wono umusore uri gusengera umukobwa ngabo n'umugabo ariko mu byukuri ntazi ko ari ubuhange ariko ubwo muri zano ukuntu banatwigishaga bati tugomba kwihanurira kuki mwirirwa mwiruka muhanuzi ujye wihanurira bita ngenda mu rugo umunsi batwishuye inyigisho ndagenda muri saro yiwacu urihanurira njya ku ntebe muri saro ndavuga ngo wa ntebe we ndaguhanuriye fiance wanjye agomba kuza ndamuhamagaye naze yicara umva iyo ntebe uko fiance wanjye yahinjiraga uko Steven yinjiraga mu rugo yicaraga kuri iyo ntebe uko yinjiye mu rugo iwacu yicaraga kuri iyo ntebe oya nanjye rero mpangana rero no gusenga no guhangana n'imbaraga zigenda zimwe agenda nkabona hinduka mu buri munsi ariko ngera aho ndananirwa mbwira Imana rero Mana wampaye umugabo ntagusabye ndamwemera sinakumviye se narakumviye dore uwo nagusabye siwe wampaye nyibwira ibintu byinshi nari narayibwiye abana dore ibyo yujuje nibi sinakumvi none rero dore we yanyanze reba ukuntu rero kumbabariza umutima muri fiançailles ngira Imana ni rero Mana mpindurira uyu munsi bitishimye mu mutima hari impamvu nyishizane gushima uyu munsi bitishimye mu mutima reka ngushimire cyane aho udahema gukurikira ibiganiro byacu bitandukanye tugenda tubagezaho ariko si n'ingenzi muri iki kiganiro urabona ko nicanye na couple cyangwa nicanye n'umuryango tugiye kuganira nyine muri ya gahunda yacu y'ibiganiro byigisha twabategura uko bije nuko bukeye reka rero n'ubundi ndatinze batangiye batwibwira nitwa Pastor Steven ndi umugabo wubatse ufite madamu turi kumwe n'abana badahara ariko ufite abana babiri umuhungu n'umukobwa na babiri turera n'abandi benshi mu mwuka birumvikana umupasiteri afite abana benshi mu buryo butandukanye abana b'umwuka n'ab'umubiri kaba umwuka bajya baba benshi cyane benshi bafite ministeri irimo abantu benshi nanjye nitwa Kananura Liliane ndakijijwe kandi nkunda Yesu ndi umumama w'abana babiri mfite umutwaro umwe nkorera Imana kandi ndabikunda reka rero umupasiteri adusengere ku bw'iki kiganiro amen Mana turagushimye turaguhimbaje turagushimye kubw'urukundo rwawe turagushimye ko waturinze ukabana natwe byaduhize byari byinshi ariko byose wabiciye intege turagushimye aka kanya duhaye Mana tukaba tugarutse kuri televiziyo ndakwinginze ngo umwuka wera azabane natwe ibyo tuvugira bibi byo gufasha itorero ryawe bibi byo gukangura abasinziriye bibi byo gusubizamo intege abacitse intege kandi bibi byo gukomeza abari bahagaze ngaho bana natwe mwuka wera rero mu bibera aha byose tubisabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen pastor ngiye kugusubiza inyuma gato mu busore wihanga nta kibazo ariwo byafasha cyagiye ukiri umusore igihe wari utangiye kugira icyifuzo cyangwa igitekerezo cyo gushaka umugore hagati yo gusengera umugore no kujya kumushaka iki cyagutwaye umwanya munini kuko ntago nigeze nsengera umugore ahubwo naramukundaga umunsi kandi nkaba namubwira kandi ntarakizwa gusa nari mbizi ahubwo iyo nabonaga umukobwa mwiza suko namukundaga kuko nzamugira umugore oya namukundaga kubwira riryanjye utarakizwa yego maze gukizwa rero ntabwo nigeze ngira umwanya wo gusengera umugore ahubwo ngiye nasabaga Imana umuntu izampa uvuye mu bushake bwayo kubera ko najyaga mbona abapasiteri bagira ikibazo cyo gushaka abagore batari mu bushake bw'Imana wenda akaba ari umukobwa akaba ari mwiza akaba ari afite ukuntu ateye noneho umugabo agakunda wenda ataye yego cyangwa se imisatsi miremire cyangwa se isura cyangwa se ukundi kuna amafaranga
cyangwa se famiye ikomeye, ariko bagera mu rugo wa muntu atwaye ntaba ari kumwe n'umuhamagaro nk'uko umugore wanjye aba mu muhamagaro wanjye. Urumva noneho ngajya mbona ukuntu abagabo mu rugo, umugabo n'umugore bahora bashwana. Ndavuga ngiye ikintu nzasengera, nzasaba Imana umugore uve mu bushake bwayo, kuko ntankorera ikosa nzajya kubwira Imana. Nicyo kintu ngiye nasengeraga, ngo Imana umugore uzampa akaza akamfasha umuhamagaro. Iki kintu ni ikintu gifite umumaro muri urugendo rujya hehe mu ijuru. Nturebe nk'uko njye umugore wanjye namutangira ubuhamya mu buryo bw'agakiza, arakijijwe ABCD. Urabibona kuko njye ntekereza ko hari nk'ibintu njye ntakwihanganira, umugore wanjye yakwihanganira. Hari n'ukundi kuntu njyewe njya ngiramo ukuntu nko koroshya, tuvuge nk'umuntu wakoze divorce ngenda musezeranya. Ariko nk'umugore abambwira amahame turi kuburiya, ariko nkavuga ati nyine cyagiye bishobora kwanga, ariko wenda ubu bikemera. Urumva rero iyo ushatse umugore uri mu muhamagaro wawe, cyangwa se ushobora kugusengera kugira ngo wa muhamagaro ubashe gutera imbere, atari amafaranga, atari n'ibindi nabyo ni byiza amafaranga, ariko umuntu uje mu muhamagaro wawe. Iki kintu cya mbere nakora kuko nakuye n'abakobwa benshi. Urumva i Kigali mpageze nagiye mu ministeri atandukanye, kandi icyo gihe nahindu umusore uri aho ngaho, ntabwo nari mfite amafaranga, ariko niyo nabona 20 nahita ngura agashati keza, kuva njye navuga nkunda kwambara. Buriya umuntu ankuriye ikoti aba nkoza ahantu, umuntu ankuriye ikibobo nk'iki aba nkoza, nkunda kwambara neza. Nta mukobwa rero n'umwe ukunda umuhungu wanga umuhungu wambara neza. Urumva icyo gihe nagiraga abakobwa benshi, ariko nkagira ubwoba bwo nzashaka. Kumva umukobwa wanjye, umugore wanjye yibera ahantu muri Zion, rero ni Imana yamuteretse kuko niho namukuye. Yego, tutaraza muri Zion, iyo wasengeraga nk'umugabo, ni nk'ibiki bitatu by'ibyifuzo bagushyize imbere y'Imana ku mugabo ukeneye? Ikintu cya mbere nashyiraga imbere y'Imana ku mugabo nkeneye ni umugabo ukijijwe neza, ukijijwe tujyana mu mujyi umwe w'agakiza, kubera ko ngewe ngendera kuri gahunda y'ijambo. Ijambo rivuga nicyo nyine ngewe nta nyoroshyo nshyiramo. Nkasaba umugabo wize. Ntabazanye kwiga birarushya mana, uzaba umuntu wize tazansuzugura n'ukuntu navunitse niba. Nkasaba umugabo ufite amafaranga yo gufasha abakozi b'Imana, kubera ko muri uko natinze nsenga, nasenze cyane, nasengeye mu butayu bwinshi, nagiye mbona ukuntu abakozi b'Imana bakubitwa, ugasanga umukozi w'Imana niwe ushonje, ugasanga umuhanuzi niwe utageraho kuba. Abana Imana nimbona amafaranga nzashaka umugabo ufite amafaranga, nanjye yo nzabona nzashyiraho association yo gufasha abakozi b'Imana, kubera ko abakozi b'Imana barakubitika. Nkumva rero umuhamagaro wanjye no gufasha abakozi b'Imana, ariko ntabirimo nkabo ngiye nka mukristo wo ku cyumweru, nkafasha abantu bakeya, ariko tukagira ubutunzi duhereza ku bakozi b'Imana, kubera ukuntu nabonaga bakubitwa n'ubuzima. Akaba ari ibyo byifuzo wari ufite rero. Mbo tugende pastor, ni ryari n'umuntu wamubonye bwa mbere? Hari ryari hehe kumubona tu? Aje mu rusengero, aje mu materaniro, azanywe n'umuntu ngo baje guterana, noneho nza kugira umwanya wo kumusengera. Ubwo bwa mbere nari mubonye mu rusengero wateraniraga? Yego. Rwawe aho wawe uyoboraga? Yego. No biba ngo wabaye pastor uri umusore cyangwa inshingano za gishumba nazitangiye ndi umusore, kuko madamu yabinsanzemo. Yego. Ntabwo njye nakijijwe kubera madamu. Oya. Yarakijijwe bafite itorero bayobora, ari abakozi b'Imana ariko batarasengera, ariko bitwa abapasiteri, kuko nibo bari bayoboye uwo murimo. Kwa kundi ubona umuntu w'umuhanuzi, sozi ko hari ukuntu abantu babita ngo abapasiteri, ariko rero twebwe twatandukanye n'abahanuzi b'inzererezi. Umva twebwe dufite ministeri, ariko twese tutari abapasiteri, ntabwo twara, kuko ntabwo twe turi imiko, ariko batwita abapasiteri. Yari nk'itsinda.
yari minisiteri Yari minisiteri. ariko urumva twarabatizaga twanasezeranya ariko twe ntitubikore twashaka umuntu ubidukorera mwakoze amavuna yo kumubwiriza tukanamuzana muri caca kuko nkanjye na madamu dukora ubukwe dusezerana ntabwo ari pasiteri twabonaga dusezeranyije kuko ntabwo ari akimiko ahubwo madamu yari afite marene wa madamu mugabo yari pasiteri noneho kuko nzi ko ingwakishijwe nagira urumva uyu ngashatse ko njya muri Zayoni ndabyanga ati sindamushinga muri Zayoni mfite ministeri mwanga ahubwo uzashaka pasiteri ukijijwe noneho nza kugira umugisha sanga marene we mugabo ni pasiteri kandi ukijijwe no dusezeranyije duhesha umugisha ariko muri rya torero ryacu yego hareka tube turetse kwinjira turaje araje yego ubwa mbere nyine turi wa munsi wa mbere barazanye ngo umusengere sibyo yego icyo gihe nyine naramusengeye nk'abandi bose yego baragenda buretse umubona ubwa mbere se hari icyifuzo wiyumvishe bya igitekerezo ntabwo navuga hari ukuntu umuntu areba umuntu ubwa mbere cyane iyo azabuwe akikanga ntabwo wenda nabyibuka ariko ngiye ntekereza ahantu byaje kunkururira ni umunsi nari ndi Prayer Mountain ndi gusengera ngo abone umugabo uri kumusengera ngo abone umugabo wese nicyo cyifuzo yari azanye ni nacyo yari yampaye ngiye ku musozi none kwa kundi ubu uri gusengera umuntu ngo mana uyu muntu nari namubonyeho imbuto icyo ni icyambere ikindi mubonaho gukunda abakozi b'iki b'Imana ko twajyaga bakadutekera dore dushonje nakundaga ifiriti na mayoneze na salade none rero yagiraga ukuntu adutekera utuburete inyama tukarya none nkumva nanjye ngize kumusengera mana muhe umugabo mwiza utazamubera stress uwo ni umusore uri gusengera umukobwa agabo n'umugabo ariko mu by'ukuri ntazi ko ari uwanjye ese pardon utarakomeza ugenda ngo agusengere ku cyifuzo cy'umugabo wari uzi ko ari umusore narabibonaga ko ari umusore ari umusore uri aho n'inzara yishe nyine uri muri ba bahanuzi ngo n'abakeneye gufashwa ku buryo utanamutekerezaho ntabwo namutekereza kuko yari umugabo nasanze yarakubiswe icyo gihe noneho hari umunsi nagiye nsanga yambaye ipantaro itamukwira akagera ukankana urayifashe ati uyu nansengere gusa ariko nta gitekerezo nanjye rwose numvaga amaso yanjye sinayerekezaga ku bakozi b'Imana kubera nyine ubwo buzima nabonye babaho numvaga nzashaka umugabo nyine ufite amafaranga ariko Bishop Rugamba akaba yarigeze abimpanurira ariko mitarabati kandi ntiyabimpanuriye ngo yaravuze ngo ariko nguririya kubera nari mfite nayoboraga urubyiruko aho ngaho muri ari inshingano nari mfite mu kuyobora urubyiruko muri Betesida urumva twari tuziranye n'abashumba arambwira bamwitaga presidente kubera ko nayoboraga urubyiruko n'urwanyitaga Liliane aravuga ngo president ngo nk'ubwo ngubwo ngo Imana niguha umugabo umeze nkanjye ndavuga umeze nkawe gute nk'umukozi w'Imana ndavuga ngo namwemera ariko kumutanane hoya mana rwose cyangwa uzanyihera umuntu w'umukozi wa leta cyangwa ukorera projet umukozi udako kubera ko nubwo Rugamba yari ameze neza nubwo we yari yarageze mu bisubizo ariko ajyaga dubuhamye bw'ahantu yaciye yego abana abakozi b'Imana bava kure oya rwose ariko ngemera nk'umwubashye umuva imbere ariko mu mutima abwira Imana oya mana rwose ariko yari yaragipanze nta kintu ari kubihindura rero mubonye mu rusengero n'ukuntu bakubiswe urumva ntabwo nari kumutekereza nk'umugabo yego urakoze pastor kuri Prayer Mountain rero icyifuzo urakizamuye urumva icyo gihe njya Prayer Mountain niho wampaye tiki uyu yubaho noneho urumva yari niba ipantaro n'ishati yanguriye yari binguriye mbere niba yari binguriye mvuye Prayer Mountain simbyibuka kandi nawe ukabikora muri kwambika umukozi w'Imana bisanzwe noneho urumva rero nanjye kuko nari mfite ibyifuzo byo gusengera abakobwa kuko niba hari ikintu njya ngira ni umuhati wo gusengera abantu ngo bashake babyare babone akazi batera imbere ndagenda rero ndakutiriza Mana wa ndamuzamuye none sinzi n'ikindi kintu yari yaritanze mu rusengero 50 turimo kugura sente urumva nk'ibyo ntabwo wabyo uri umupasiteri ndavuga Mana uyu mwana w'umukobwa ndamusenge ariko urumva namusengera ngumva ngavuga ko Imana izamuha umugabo
ndamusengera nje rero ngarutse muha message ntekereza ko wenda message namuhaye yashaka ko ndabyibuka ariko ashaka ko yabyibuka wenda waba ukibyibuka naba nkibyibuka no kugira ngo ajye kunsengera urumva babaga bafite ahantu babaga ariko nta biryo byahabaga iyo abakozi bajyaga batumira abakozi b'Imana baturutse iwabo za Gisenyi baturutse muri Kongo bakaza noneho we akabakatisha mu rugo akaza bakarya mu rugo kuko iwabo ho kenshi babaga batanatetse noneho rimwe azana n'umwe mu bakozi b'Imana wari umushyitsi ku itorero ryabo araza ndabakira arangije uwo mukozi w'Imana aravuga ati ariko reka musengere wakira abakozi b'Imana uri umukobwa mwiza giye kugusengera Imana iguha umugabo arangije aransengera avuga ati ariko ndabona imbaraga zikurwanya zikubuza gushaka ati ahita abwira ngo Steve ngo nagushakire tijye ugiye Prayer Mountain kumusengera Imana igomba kumukorera ubukwe muri uyu mwaka mu kwa cyenda cyangwa mu kwa 10 ubwo twari mu kwa mbere kwa 2013 arangije urumva nanjye nicyo cyifuzo nasengeraga nari nsengera cyane umugabo nageze muri Zion twiga uburyo bwo gusenga twibohoza bakatubwira ngo ntago Imana yaturemeye kuruha no kubabara ahubwo ibyawe impamvu bitaza ugomba kubisengera ukibohoza ukikuraho karande imyuka yo mu miryango imbaraga zigufashe zituma utagera ku Imana yavuganye nawe rero ibyo narabimenye ndabisengera cyane nkajya nsenga nibohoza nkajya nsenga nkuraho karande imbaraga zo kudashaka ndazanze imbaraga zo kutabona akazi ndazanze uko nsenga nyine nagendaga mbohoka igihe kiragera umugabo araza aje rero ariko ubwo muri Zion ukuntu banatwigishaga bati tugomba kwihanurira kuki mwirirwa mwiruka muhanuzi ujye wihanurira bita ngenda mu rugo umunsi batwishyuye inyigisho ndagenda muri saro y'iwacu urihanurira njya ku ntebe muri saro ndavuga ngo wa ntebe we ndaguhanuriye fiance wanjye agomba kuza ndamuhamagaye naze yicara umva iyo ntebe uko fiance wanjye yahinjiraga uko Steven yinjiraga mu rugo yicaraga kuri iyo ntebe uko yinjiye mu rugo iwacu yicaraga kuri iyo ntebe oya Steven ni ryari winjiye bwa mbere wenda nyuma yo kuva gusenga nago nkurangirije ariko ukuntu yagiye impamvu bagiye kunsengera Prayer Mountain uwo mukozi w'Imana hamaze kurya bahaze nyine urumva barahanura abahanuzi bamaze kurya aravuga ngo ngomba kuguse ngo ahita amubwira ngo muhetike akugire Prayer Mountain agusengere Imana igomba kumukorera ubukwe muri uyu mwaka ubwo ngubwo nahise nyishaka aragenda ageze yagaruka avuga ati Imana yarambwiye ngo izakugira neza iguhaye akazi keza karuta kufite Imana ikugiriye neza guhaye umugabo mwiza Imana iguhaye amafaranga ambwira imigisha myinshi n'ubundi Imana yasezeranije ariko arambwira ati ariko nanjye yambwiye ngo nzakugiraho umugisha ndavuga nti n'ubundi Imana igiye kumpa amafaranga buri kwezi umushahara w'100 niko nahise nekereza kuko numvaga umugisha azangiriraho nuko kumuha amafaranga bitewe n'ubuzima bari barimo nuko nyine bikomeza gutyo saa 9 buri saa 9 yarampamagaraga tugasenga saa 9 za mu gitondo cyangwa se z'ijoro kuba umwe bayita ariko nkabyuka akansengera tugasenga urumva uko dukunda gusenga no gukunda kuza mu rugo umunsi umwe yari dekaraye ariko yabanje kujya ambwira ngo ariko ngo ndanakwikundira abana byiza none se undi wasengera utankunda reka uretse turaje dukomeze pastor nyuma y'ibyo byose no kuva ku musozi no gusenga no kubona message none n'ibyari wumvise ikifuzo cy'urukundo gitangiye kukwakamo kuri mbo ahantu rero byaturutse urumva nagendaga mukunda nkabona n'umwana mwiza nkabona arakishijwe kandi nkabona yaba umugore ushinguye noneho umunsi umwe nari mbagaze Sonatibe ujya Sahara hari ikintu cy'igiteleviziyo cyahabaga abantu bakera mu cyabambone bose babireba banzera cyo banzera televiziyo yabaga ikigara Sonatibe kiri neza gutya pa musi yaratiyuse noneho nari mahagaze kwa kundi na arukoni Imana njye ku muhanda ndagenda hagarara izayumviza yankubise nakobanye numye iminwa noneho uyu aturuka ruguru afite isakoshe irimo laptop njya mbyibuka yambaye ipantaro yakora ifite nakandi kantu kari hejuru kamanuye kudutobaguri kameze nk'akashokora ukuntu noneho amanuka neza ancaho ameze nk'agiye kunkandagira ariko ntiyambona
ndangije mukurikiza amaso ndeba ukuntu ateye ukuntu afite amata ukuntu agenda ndavuga ariko uyu muntu yaba umugore mwiza noneho ariko bisa nkaho ntanibutse ko ari uwo hahandi nongera kumubona nyine kakandi karaza ariko biraho ariko urumva ko kantu kamera nkaho kagiye mu mutima basi umunsi noneho rero wabihuhuye ni umunsi umwe twagiye murumuna we agiye muri Canada murumuna agiye muri Canada urumva gusengana n'uyu wabo byageze aho menyana na musaza witwa Credo n'undi witwa Kerema hari witwa Sylvie hari na Muraza barabanaga bakundaga gusengana n'uwitwa Nkotanyi noneho rero nanjye ngajyeho tugasengana twasengana rero tukarya amasedwani tukarya imineke barafite agafaranga noneho rero murumuna witwa Sylvie tuza gusengana aza kubona viza ajya muri Canada ariko umunsi wo kujya muri Canada atumira abantu ngo basezere nanjye rero narindi ndaho ngaho nk'umutumirwa uyu rero na musaza we baza kumfata n'imodoka tujya i Kanombe kwa musaza we turarya turanywa baradufotora badufotoye rero murumuna wageze muri Canada afata ya mafoto badufotoye yashyira kuri Facebook rero narinzi ko ari shitani urumva henze kariri minati noneho bigeze kuri Facebook umama twasenganaga nkaba narakundanaga na murumuna we ariko atari cyane wankunda cyane banashaka ko na murongoro ko bigeze no kuma miliyoni ngo murongore ariko ngabona nkumva nibizi noneho uwo rero aza gukuraho byabi urumva ngene narifite abagore beza kakandi gaseka ka telefone karangwa n'amatoshe atarimo neza Facebook kasinze hari nyizi abo rero bari banarize bajijutse bazi Facebook n'uyu rero yarazi Facebook na murumuna wari muganda bari bafite ama Facebook ya umva rero je ntabwo narize Facebook kuko nico gihe nta touch nagiraga reka nazibona gutyo gusa akwase koko maro nanzatunga touch ariko nyine Imana iza kubikora ndayitunga nanjye menya na Facebook ngo rero ya mafoto ya kuri Facebook wa mudama yakuraho arayepirima aza ku gipapuro kinini noneho njyamye ngo mu masangapi nakwanaga n'umuntu kwa Diodoni nuranye nabo Diodoni iryo torero rya Diodoni asiga akoramo ni nge nawe twarifunguye zitwaga imbaraga z'amasengesho amahoro ni nge nawe twafunguye iryo torero tuvuye Gisenyi noneho rero dayi papuro mbona Diodoni arabizanye hati ni gutujya kuri Facebook hati n'abakobwa hati n'ibiki tuvuga se njyarise barabinyeretse pe kuko sinari mbizi na gato ntago nari mbizi na gato ewa pa mbandagize rero barabinyeretse ndangije nibuka ko n'uyu nguyu ariko twigeze tujyaho niba ari imbere twigeze tujyaho i Nyanza urumva kuko umudamu wanjye n'umuresikape nawe noneho njyewe nigeze gusenga mbwira Imana ngo nindokoka nzarongora umugore w'imfubyi none nza kwimenyera ko umugore wanjye ari imfubyi ntasi nta na nyina sinzi ko twagiye kwibuka rero iwabo twakundanaga twibuka papa we noneho uwo munsi bari kumbaza ibintu byo kuba ngiye nawe ndavuga rero uyu mukobwa ndanamukunda ahubwo tuzakora ubukwe mbivuga gutyo kugira ngo komite itambaza impamvu nageze kuri Facebook byahise bivira aho ngaho ewana kujya mu murenge ngiye namuhamagaye ku wa kane umugore wanjye ku wa gatatu tuzajya mu murenge ntabwo twigeze twiyandikisha ntabwo twigeze badushyira urumva kuko nakoraga muri farije nari nakoraga mu murenge nari ndi umuyobozi urumva kukubyira umuyobozi mugenzi wanjye ndashaka ejo uzansezeranye anzi atazi ko nta mugore ariko buri mpamvu babamanika abantu kugira ngo babamenye ko bafite abandi bagore njyewe rero yaranze mu murenge ko nta mugore mfite ko ntarashaka ko nta mwana ngira hanze kunsezeranya rero nta kibazo cyari kirimo mama pastor arakomeza mu kanya atubwiye ukuntu yumvishije urukundo rwawe wowe byari bimeze n'ibyarabyumvishe kuko wari ugeze ahantu ngo aza kwidekarara banyibyibuka byose ubwo nyine twajyaga tuganira kandi ngo arankunda wike noneho byo biramuhagurutsa atari kuri telefone araza nta wundi muntu uri mu rugo arambwira ati rero yewe ndagukunda kandi
ndashaka ubwo hari mu kwa kabiri mu rugo wanyu niho yabikubwiriye aho nyine aho ngaho twabaga nabanaga na basaza banjye arambwira ngo ubwo hari mu kwa kabiri arambwira ngo kandi ndashaka ko dukora ubukwe mu kwa gatandatu uwo munsi agusabye urukundo yanambwiye ngo kandi ubukwe bwanjye buri mu kwa gatandatu ndamubwira nti nta kibazo tugiye kubisengera ngiye kubisengera nimba ari wowe Imana yavuze ubwo bizaba ese pastor ntaramuca buryo uvuze ujya kumusaba urukundo wari wizeye ko ari ukurikije ubuzima wari urimo n'ubwe kuko nakunda gusenga numvaga mu gitondo kare kare nasubizwa kuko nta mafaranga nari mfite ariko buriya nari mfite wari ufite amasezerano nza kugirira neza wagiye gutetesha nza none se ati sha nubwo ndakaza ariko umva nari nzi ko nzakomera nzatunga amamodoka nzayimana niyo yambagurukije tambwe yatebana twakora ubukwe uremewe cyane nzakugirira neza yanjye rero nari nyibitse yewe rero ubwo ntago namuhakaniye sinanamwemereye ahubwo navuze ngo tugiye gusenga Imana ariko nkumva ko kubera ko muri icyo gihe cyo gusenga cyane barambwiraga ngo hagiye kuza abantu batatu muri abo batatu usaba Imana ubwenge uzahitemo neza noneho ngiye gusenga Imana abantu rero Mana sinkeneye ubundi bwenge sinkeneye ikindi ndashaka kuzaza bwa mbere azaba ari we ubwo ngubwo rero mu gihe nari ntegereje Imana hagati aho mpura n'abandi bantu uzambwira ati dore Imana igushyizeho igikundiro Imana ikugiriye neza tugiye kubona abantu noneho baza gusaba urukundo abakomvayeri abashoferi abanyonzi ati bose ubwoko bwose bugiye kuza bugusanga abana ngiye ntabwo nkeneye akajagari Imana maze igihe nsenga naragutegereje uzaza bwa mbere azaze ari uwanjye buretse gato nkubaza nese pasiteri icyo gihe aza gutereta niwe wa mbere wari uje nta wundi musore mwari muri mu rukundo oya abandi bose babaga ari abantu twiganirira nkabona rwose ntago bari seriye baba gufite umuntu no ku kazi birirwa kwita sheri ariko kavuga ko rwose uyu nguyu we nta cyavamo nyine n'ibyo byabaga ari burage bitavamo pe noneho muri iki gihe cyo gusenga bose babaga bari aho ariko numva ko batarimo cyane cyane ko batabaga banakijijwe kandi ntibyashobokaga ko nashaka umuntu udakijijwe nuko nyine muri abo bose waje akijijwe mubona asengeraga niwe waje bwa mbere yewe ndabana Imana we banza atari usuyo nagusabye ariko Imana yambwiye nk'inshuro 3 ko izamu umukozi w'Imana mu minsi yari itambutseho gato nigeze nsengana n'umuntu arambwira ati rero dore Imana igiye kugusubiza ugiye kuza ntago ari umukire hagiye kuza umugabo haje umusore si umukire rwose ariko si n'umukene ati rero ntuzamwange yibitseho nza ntuzamwange ubwo numva aza ndi kuri briefing y'Imana ariko aje n'abantu numva abana hari hazazo wa kabiri ntiyazo wa kabiri asanga atari umukozi w'Imana nzahita nifatira kuko nzi ko abakozi b'Imana bakubita wewe wishyire ibimenyetso umva Imana uwo wa kabiri uzigiye agiye kuza twaranekoresheje invitation hasigaye nk'ukwezi ngo dukore ubu nuko nyine aje ubwo mubwira gutyo mubwiye gutyo we arakomeza akajyaza kampamagara kambwira neza ariko bigeze mu kwa 4 ajye wabo nk'ugiye kwibuka aragenda agaruka noneho byarabaye bibi nako byabaye bibi akiriyo ntajye muhamagara ntampamagare noneho kandi yaramenyereje kumpamagara namuhamagara mfaranyitaba nabi namuhamagara rimwe telefone kitabwa n'undi muntu nuko nyine rwa rukundo nari ntegereje kandi ubwo yaramaze iminsi amanure ngo noneho ngo Imana ikugiriye neza ngo uwo muntu uzajya kubwira neza yambwiye neza nk'amezi 2 ubundi noneho bitangira kuba bibi tangira kuba intambara rwa rukundo rwacu rutangira kuba intambara mu gihe nari ninjiye mu rukundo mvuga nti ubwo nyine nibyo ariko ubwo hagati aho narasengaga nkajya kubaza Imana ikavuga ngo uriya n'uwawe nagucika umugisha uzaba ugucitse Imana imbwira ibyo bitaratangira no kuba bibi nagucika umugisha uzaba ugucitse nuko nyine noneho atangiye kumpinduka najya gusenga Imana ikavuga ngo n'uwawe
ntago akwanga ni imbaraga zibarwanya kubera umugisha barimo kandi Imana izabakoresha nagucika umugisha uzabugucitse. Nanjye rero mpangana rero no gusenga no guhangana n'imbaraga zigenda agenda nkabona hinduka mu buri munsi, ariko ngera aho ndananirwa mbwira Imana rero Mana wampaye umugabo ntagusabye ndamwemera sinakumviye se narakumviye dore uwo nagusabye siwe wampaye, nyibwira ibintu byinshi nari narayibwiye abana dore ibyo yujuje nibi sinakumvi none rero dore we yanyanze reba ukuntu ariho kumbabariza umutima muri fiançailles ngira Imana ni rero Mana mpindurira dore narakumviye mpindurira we yanyanze reba ukuntu ariho kunsuzugura reba ukuntu yanze kunyitaba reba ukuntu ariho kumbabaza mpindurira. Imana irambwira ngo kuguhindurira nzamuhindura. Ubwo rero aza kuva Gisenyi araza ariko nabwo bikomeza kujya biba bibi bukacya bukira tamamagaye kera ajyaga yikatisha mu rugo tunaturanye ntaba kihaje bega ngira fiançailles yitwa intambara. Mbaho icyo gihe noneho nasenze mu gihe cya fiançailles nasenze amasengesho menshi arutayo nasenze nsaba umugabo. Nasenze amasengesho menshi vuga Mana mu rukundo basi mu rukundo muhindure nkuko wambwiye bigeraho ubwo yahindutse mu kwa kanambera mubi kwa gatanu kwa gatandatu kwa munani mbwira Imana rero Mana hari ijuru ry'abasiribateri singiye guhora mpanganye njya gusenga ahantu njya mu buvumo iminsi 3 ndaramo iminsi 3 mvayo ngiye Imana ayo nta cyamwe ndayibwira nti Mana nta kindi kinzanye sinje kugusaba ngo umuhindure hariya najyanye ariko se Mana ushobora byose ko ngo umutima Steven wawushobora we ukuntu yamberaga muri buri munsi none wanjye aho ngaho icyo gihe ndagenda ndabana Imana sinje kugusaba ngo umuhindure byaranze simbizi sinzi ariko icyo nje kukubwira ngo ndamusezeye ubwo kera tugikundana muri telefone yanjye yari yarantegetse ngo nandikemo sheri arantegeka ngo nazajya mpamagara nge nitaba ngo karamesheri. Urumva ibyo narabikoraga no muri icyo gihe cy'intambara yo nagiraga amahirwe ubundi namuhamagaraga buri gitondo kandi numva ari umwuka wa mpasi kuko iyo ntabikoraga Imana nanjye yanyibuzaga amahoro nkamuhamagara ngeze nko ku kazi nkamuhamagara gase Imana mbabarira nyitabe yanyitaba ntagira amahirwe yakwitaba nkumva nyine bite mizute yansuzuguye cyane abana byiza sheri none se wo mezute meze neza hakaba rimwe na rimwe sinzi yenda yasetse sinzi uko byabaga byagenze rimwe na rimwe akambwira neza nkaba ahise Mana we byagenze bitera bundi bikaba nuko gutyo nari gatebe gatoke noneho rero mu kwa munani gutangira ngenda mbwira Imana ngo ndarambe wenda naniwe nanije kukubwira ngo umugabo wawe musubirane birananiye sinje kukubwira ngo umuhindure byaranze birananiye nje kukubwira ngo nje kugusubiza ibyawe no gusezera ndavangira mu rugo telefone yanjye musibamo nazajya mpamagara ninshaka nzajya mwitaba cyangwa mwihorere ariko turarangizanyije musubije ibya nje kugusubiza ibyawe wampaye. Minsi 3 irarangira nta kimana yambwiye ndataha ngeze mu rugo nduhutse nyine umunsi wa 3 nka nimugoroba giye kubona mbona araje mu rugo yaramaze nk'ukwezi ataza kandi duturanye nko ku munsi wa 3 ubwo mu munsi mbona araje azanye n'undi musore arakomanga ndakingura baricara ndabakira nk'ibisanzwe arangije ahita abwira uwo musore ngo rero ngo nenje kukoreka fiancé wanjye jambo ntaherukaga tuni sheri wanjye niwe fiancé wanjye ndetse dufite ubukwe vuba ndavuga si ibintu birasubiranyira ngo nyine ariko nigira seriyeuse nyine sana ndumirwa nuko nyine bigeze nimugoroba ndabaherekeza bigeze ninjoro ubwo hari ku kagoroba ndabaherekeza tujya iwabo nta n'ikintu cyo kwicaraga icyo kwicaraho cyabagaho twicaraga hasi hari n'ikijerekani Dieudonné yicaraho Pastor Dieudonné yicaraho mbona azanye ikijerekani aricaye nanjye nawe n'uwo musore twicara hasi ku mukeka Dieudonné aravuga ngo ngewe rero ndarote impano yanjye nizera ntashidikanye n'inzozi iyo narose ibintu biba ari ukuri nyakuri ati rero mu minsi ishize narose Steven azana televiziyo iyo televiziyo yari mu rugo nyine twifite n'amakompiyuta ndayimuha ngo ajye yirebera
ndayimuha arangije aravuga ngo narose azana televiziyo kuko none yarayizanye ati none ejo bundi narose ntukore ubukwe bwiza ngo kandi amafaranga menshi avuye ku mukobwa ti wowe wa mukobwa we nabonye rero uzana amafaranga mukuru ubukwe kubera ko navuze urumva no muri ubwo buzima bwa fiancé n'iki yagiraga ikibazo rimwe akakintura cyangwa se nanjye nk'ibiri nkagira udufaranga muha duke ariko ndabandi ntacyo nzongera kumumarira niyo yanagaruka mu buzima bwanjye ndifunze nubundi se ubukwe tuzabukorana dute ko mbona nubundi nta kigenda ari sa kintu bizagenda bite ariko nkavuga ngo numva mu mutima wanjye nubwo yaragarutse ariko numva mvuze ngo ntacyo nzongera kumumarira nanjye mubabaro yambabaje ntabwo nzongera kumwitaho noneho Pastor Dedo nambwiye gutyo ambwiye ngo amafaranga azava iwawe kandi mukora ubukwe bwiza kandi bizagenda neza numva nk'ikintu kinyorosotseho numva nk'ikintu kimvuyeho numva ndamubabariye numva nemeye gusubira mu bintu noneho rero numva ndabohotse nimba ari ubushake bw'Imana nimba ariko Imana yabishimye ndemeye noneho gahunda yasubiraho hashize nk'iminsi nk'ibiri mike muri uko kwezi kwa 8 arasambira ati tuzajya no mu murengere iwacu nta discussion nahise ngenda mbwira abasaza banjye gahunda y'umurenge nibi ninge nabasaza banjye babiri n'umugore wa musaza wanjye twagiye nta nundi muntu wo muri famille bamenye ko tugiye mu murenge twagiye ku Gisenyi bataza aho tugiye tutarakomeza gatpasa aho muri fiancé twumvisha ubuzima ukuntu bwari bumeze kuri we byari bikomeye cyane wowe niki cyaguteraga kutamubera mwiza nanjye rero sinakubeshya nkubwiye hari igihe numvaga namwanze ubundi ngumva namukunze ntabwo ngende wa musore ngo namutwaye hano ngo mugurira isamaki namutwaye hano ngo ndamusohokana reka hari ukuntu umuntu n'umuntu yabona atamusohokana ngo ntamukunda nyamara naramukundaga ariko nkumva ubundi ntamwanze ngumva nabijyamo ariko nkabona aritonda noneho kandi kwa kwitonda kwe no gusenga nabyo ngumva birangaruye buri umukobwa uva utazwa n'umuhungu akagenda agakora ibyaha byose babyishe noneho ariko sinzi ukuntu nk'icyo gihe njyayo numvishe tunabyutse numva ari gusohoka ugomba kurongora cyane ko nari burana nifite imyaka myinshi nuko abantu batajya kumenya imyaka yanjye mvuze imyaka yanjye bamwe hari abavuga ngo burasa ufite 40 azaze ufite 40 mbayimenye ariko ngeze iwabo numva nabyira uwo musore ati uyu ni fiancé wanjye nge urumva nge ntabwo nari nzi ko yivumbuye mu mutima ariko nge numvaga tu ntibirimo noneho ndangije ndicara ndavuga ari abakozi Imana basezeranira i Kigali barataye abagore iwabo ndavuga nge nzamujyana iwacu ariko nari nigeze mujyana yo hari ubukwe bwa mushiki wanjye nuko rero namujyanye mu murenge nahamagaye gitifu kuwa 4 kuwa 5 ndamanuka naho baza kwa 6 mu gitondo tutatujya mu murenge urumva noneho ndavuga nta mpamvu tugiye mu murenge urumva nahamagaye kuwa 4 kwa 5 ngenda manuka kwa 6 nabo baraza tujya mu murenge kwa 6 noneho sinibuka niba ku kimwe twese tuza bakatwerekana mu rusengero cyangwa niba batwerekanye mu kindi cyumweru ariko icyo nzi nuko tutatinze kwerekanwa no mu rusengero icyo gihe urumva rero ariko nari ifite n'intambara nyinshi Imana iravuga ngo ntabwo ari wewe Imana kambwe buriya y'umuntu ngo azaza abakobwa buriya y'umuntu ari mu rukundo yutabaye neza ngo witonde usenge hari igihe uhurana n'abantu bagwanurira ibinyoma abagwanurira ibiri byo abakubwira ngo uriya n'uwawe ko urumva habaye akantu kameze nkaho nagiraga abakobwa benshi kandi abakobwa benshi bakifashisha abahanuzi kugira ngo bamanurire kuyungu atari uwanjye ariko Imana nanjye kagende nyereka impamvu ari uwanjye buriya nawe nusenga ugasengera fiancé wawe ugasengera umuntu muzabana ntabwo Imana izakwimika imenyetso kigaragaza ko uwo mukobwa ari uwawe nanjye nagiye ngira amahirwe kuko narasengaga kandi nari ndi n'umunyamwuka ariko Imana ibimenyetso birenze birinde umupasiteri w'i Burundi umukecuru menya neza ko ari umugore wanjye niho mpamvu nshafata icyo cyemezo kandi ntabwo nigeze ngisha inama burengeye ngiye umurenge beke nta muntu nigeze ngisha inama ngo abahanuzi ngo umuntu mubana ngo iki reka da uzavuze ni ngisha inama abantu kuko abantu bambwiraga ko ari mukuru ko tukatazabyara ibaze rero muri fiancé kandi nkabibwirwa n'abantu
tubana. Urumva rero bancaga intege, noneho ndavuga okay, niba atazabyara biramureba, ariko Imana ikambwira nzabaho umwana. Imana ikambwira ngo n'ikimenyimenyi nzabaho umwana w'umuhungu bwa mbere, uzamwita Potere. Yego. Buriya n'izina rya Manzi abitwa Potere Manzi n'amazina yanjye Imana yayampaye. Yaze se Imana yambwira ngo nzabyara, nshaka umugore utazabyara kandi irambwiye umwana. Yagwaye n'izina. Ndiyo mpamvu nakomeje rero, kandi twarabyaye ibintu ni fresh. Wacu ni fresh. Cyane rwose. Twari twageze ku murenge ara niho wari ugeze. Reka twinjire ku munsi w'ubukwe. Yego. Reka umunsi w'ubukwe byari bimeze gute? ngo nyine tuvuye ku murenge twatangiye kwitegura ubukwe, yewe ngira umugisha mbona amafaranga menshi, nkitangira nshyize invitation hanze. Abantu barantwerereye, abavandimwe banjye baba hanze, amafaranga arisuka. Umusore namukora ati nta na kimwe, ndavuga tujye gukoresha intebe n'ibitanda, njyana iwabo ku Gisenyi tujya kubikoresha, turategura dukoresha invitation, nge nta mafaranga mfite, nkagenda ngakoresha, tujye gushaka reception, nge nta mafaranga mfite, nkajya kwishyura. Bigeraho noneho ndabandi nanjye reko reka mwihorere nzarebe. Bigeraho nanjye ndamureka ndabana, namubwira nti rero ibyo gusaba n'iki, byo nyine kwa musaza wanjye nabo barabiteguye, ibintu byo kwakira abashyitsi n'iki, ariko ngeraho ndabandi muri reception n'abazirwarize ibyo mu rugo nanjye mbere ndabireka. Yambwira ati se ko dufite igitanda nta matera, uzana amafaranga matera, nabandi nzazana iyo nararagaho mu rugo nta kibazo. Ubwo se nuyizana abashyitsi bazararaye, ubwo se mama azajya azararaye, nabandi azayaza tumwimukire, nkayamwima ariko nyafite, ariko nawe yarayafite, nawe yarafite make ntiyari menshi, akayaryamaho nanjye ngeraho ndabana ndabana ibyo bimwe ndabikora, ngeraho ndabana nabandi ninshaka nzajyana matera yanjye twararagaho tugirareho. Nubwo itakwiraga ku gitanda kuko gitanda cyari 2 kuri 2, yindi yari 140, nabana handi tuzarunda imyenda nta kintu mwaye, ariko nasanze yayiguze. Ubwo tupanga ibintu byose turabitegura, bimwe akemera tukajyana, ibindi simbe namubonye ngo agiye gusengera abantu, ariko ubukwe turabutegura ku munsi w'ubukwe. Imana idukorera ubukwe bwiza bwiza. Imana iravuga ngo ubukwe bwawe buzaba bwiza, abantu bazahura, hari n'abazaza batabakunze ariko baje kureba ubwo bukwe ko kuzabukora. Sesa. Ariko hari ikintu nakubwiye umunsi batwerekanye mu rusengero, urusengero rwabaga rwuzuye abakobwa, hanze nk'abakobwa nka 30 barahise baruvamo. Twerekanywe bwakeye ku kindi cyumweru dusubiye dusanga urusengero rwabaye vide. Abakobwa baragiye. Urumva kiriya gihe nare mu busanzwe nize impano y'ubuhanuzi, nubwo nakujijwe mu mwuka na Pastor Tuyisenge, Imana muumugisha. Umva Pastor Tuyisenge mu by'ukuri niba hari ikintu ngende nari narahamagariwemo ni ofisi y'ubuhanuzi. Uyu munsi ndayikoresha, ariko buriye no ko narabaye umushumba nayobora n'abandi gutyo. Ariko Pastor Tuyisenge amaze kunjyana kwiga muri Seripari, yubaho Imana imumpera umugisha. Kajya ubwo nanjye kuvuga gute, yakujyanye kwiga theology. Noneho abakobwa babaga ari benshi mu rusengero, ariko mu by'ukuri kuko yamano y'ubuhanuzi, ariko umwe aryama ngo Imana yamubwiye ngo nzamubera umugabo, undi akaryama ngo Imana yamubwiye ngo nzamubera umugabo. Ngibaza se ko ndi umwe za umugabo abantu bangaye, kandi uyu ntihanasengeraga iwacu nk'umukristo, yari umuzayoni. Noneho nanjye mpanza kumubwira ngo umugore wanjye ari muri Zayo. Urumva nanjye nari kuri kondisiyo y'Imana. Buriya niba se ngashaka umugore wamaraga mutima yanjye, simbizi uko biba bimeze, uko niba hari umuntu ugira amakosa yanjye ku giti cyanjye mbamo. Urumva rero nagomba kugira umugore wihangana. Nagiye njye umuntu ubwira amasengesho y'ukwezi ndayamara, umugore ari mu rugo ibyumweru. Urumva ukuntu nsenga n'ukuntu mba mu rugo, ari umugore ukunda umugabo babana mu buriri, ntabwo twakomezanya. Rero nagombaga urumva nari mfite ubwoba kuko nari nize. Imana itubwira ngo ari muri Zayoni, ari yambara ipantaro, agira n'ifite umukobwa w'umudogiteri. Imana yambwiye ko umugore wize ariwe numva tuzabana. Tusenze turwajura, Imana aramubwira ngo singiye mugabo we, ngahubwo umugore wanjye ari muri Zayoni kwa Gitwaza. Riga nagiye no ko twaza gushaka umugore wanjye. Neza usenga rwose ngarureba nkamubura, kumbe ari hafi yanjye. Ariko ndakubwiza ukuri, tuva mu murenge turi mu rusengero, bambwiye ngo ninerekane umukobwa wanjye.
ndi kuzenguruka mu rusengero ngo mufate ewa hano bavuga ati sararongora umuzungu umwirabura umeze gute yanze runaka babona n'uyu uzo namba nahuye nazo ariko Imana yari yaramushimye mariage yacu rero Imana yambwiye ngo izantambagize twebwe twazengurutse buriya ngoretse CD yanjye y'ubukwe Kigali yose ndayifite umuntu wari utwaye abakameramani yazengurutse hano hose naho ntigeze mubwira ubura ngo isezerano risohore nuko byagenda tugira ubukwe bwiza dufite abana beza dufite urugo rwiza kuva twabana nguyu sindamukubita kuva twabana sindamubwira ngo dore ko byagenze gutyo no nimbuta Imana yawe yego urumva niki cyagutunguye tugenda twekeza ku musozo niki cyagutunguye mu bukwe bwawe kurusha ibindi ikintu cyantunguye mu bukwe bwanjye ni abantu batashye ubukwe bwanjye noneho n'utagira imodoka yarayite nk'abakozi twakoranaga dusore twatiye amamodoka buri imodoka zari ziri mu bukwe banza zaranganaga n'abantu bahari aho tuziranye abatagira imodoka barazitiye abo tuziranye famiye yanjye y'Iburayi bose baratega baraza ewe ubukwe buba bwiza abantu barahurura abo hafi abakure ubukwe buba bwiza cyane nashimishijwe n'abantu benshi bari bahari shimishwa n'imodoka nyinshi zari zihari Imana igumugisha cyane pastor ikiganiro cyanyu ni cyiza cyane by'umwihariko ku rubyiruko kuko kiri mu byiciro bibiri umwe yarakennye ndetse cyane undi asa n'uwishoboye ku buryo muri bene iki gihe tugeze musanga abantu benshi cyane bashaka kubakira urugo ku mitungo uyu nguyu ufite amamodoka niwe nshaka cyangwa iki ku buryo hari amasomo menshi cyane urubyiruko rushobora none se ikiganiro impamvu yakigiraho twakoze ubukwe afite akazi cyane karahagarara cyane kugeza uyu munsi kandi reba ukuntu asa none se ubwo iyanyanga ngo ndi umukene urabyumva nyamara uwo akazi karahagaze ariko nzayange yarakomeje haleluya ejo azabona akazi nibyo ndabyizeye ariko kwiga kwe akazi karahagaze nzayangira akomeza turabyara umuhungu turabyara umukobwa namushatse afite ibiro nka 50 mbese nzayibabesheje oya buriya sheri twakoze ufite ibiro nka bingahe ari nka 60 yenda na 5 yes ariko uyu mugore yaratumbagiye agera nko muri 90 na amabona bikidamu cyiza nyamara yanza nukuri kw'Imana kandi ragukurikira na n'uyu munsi Uwiteka tugiriye neza rero wa mukobwa we wireba ku bintu wireba kuki birashira nubona nagira ngo ugire inama urubyiruko ni naho nsoreje namugira inama abakobwa agira inama abasore nje nagira inama umusore ko umukobwa Imana izaguha uko yaba ari kose uzamwambika impeta avuye ku Mana kuko impeta uzamwambika ntabwo ije azayikuramo impeta yanjye ihoramo ni za madamu ngize kuva twabana impeta ntiravamo ikindi ngiye byageze aho ndanabyibuha urumva we yabyibushye mbere kugira ngo Imana abantu batacishamo ijisho iwabo bigeze kuza kudusura rero urumva iwabo baravuga ati umuntu utarize urumva ngiye amashuri yanjye ni make ndashimira Yesu ko ari make ariko uyu mwuka ari menshi urumva kuko buri siyaseze umwuka twagenda urumva zimeni twagenda ndibetseho none urumva we yarafite na siyasa y'umubiri iwabo kandi bavuga urumva iwabo n'abantu b'Inyanza kandi abantu b'Inyanza urabazi batubwira ngo bavukana 3 none abigiseki twebwe rero uzi ko umuntu mwimvuje mubwira ngo umugore waje n'uw'Inyanza agatisha urapfa ushaka umugore w'Inyanza uri umunyagisenyi anganga uriya mugore azagutegeka none iwabo babita abaganzu turi azagutegeka gutegeka kajana ariko niba hari urugo rumeze neza njye mbwira n'abantu umugore aragutegetse aguteka mu bintu byiza uyu mugore asubiye ibukobwa nawe agasura mu busore wakongera ukamutereka ahubwo namusohokana cyane shingiye ukuntu mu rugendo tugendanye yihanganye mubaze arakuru njyangira gucya amujyana ngo amugorira isamaki kumukubera ukuntu nko ku munsi waba turye kuri nza nko ku munsi waba buriya uyu munsi umuganura nuko nyine ahantu hafunze ugenda ngamugorira kandi wowe ukurikije standard y'urugo rwanyu uyu munsi usubiye ibukobwa yakaba umusore wakomera ko yongera kukubera umugabo cyane
cyane kubera ko imana ntijya yibeshya yenda nahita mpera aho mpereza abakobwa bagenzi banjye inama ubundi hari akantu ntibutse kuvuga nasimbutse muri uko gusenga cyane nsaba imana umugabo mbwire ngo umeze gutya na gutya imana arambwiye icisha mu muhanuzi arambwira ngo imana irambwiye ngo nkubaze ngo ese urashaka umugabo ushaka cyangwa urashaka umugabo njyewe nshaka mbwira imana njye ndashaka umugabo wowe ushaka rero nagira ngo mbwire abakobwa ngo uzashaka umugabo w'Uwiteka ashaka ntuzashaka umugabo wowe ushaka kuko wowe ushobora kwishushanyiriza umugabo utaranaremwe ukavuga ngo umugabo ufite umutima mwiza umugabo wize umugabo w'umubogare umugabo ufite imodoka n'inzu noneho ugasanga afite imodoka n'inzu ariko ntiyize afite imodoka n'inzu yenda yarize ariko ntafite umutima ushaka afite ibyo byose ariko ntafite agakiza rero imana yo izugukwiye kandi shaka uzakubera umugisha muzuzuzanye buri muntu wese aba afite point faible ye aba afite na point fort ye aho hantu rero imana ibizaho uwo muntu azakuzuza nawe uzamwuzuza imana rero izi bidukwiriye navuga ngo uzashaka umugabo imana ishaka ntuzashaka umugabo wowe ushaka nugira amahirwe uwo ushaka gahuje n'ubushake bw'imana imana ishimwe ariko niba bidahuje n'ubushake bw'imana uzishakire uwo mu bushake bw'imana nubwo yaba arara ku musambi nubwo yaba atazi no gusoma uzafata uwo imana ishaka azakubera umugisha uko bizagenda kose amen imana ibaho umugisha rwose urabona ubu ntabwo ndi umugabo umwaye mu by'ukuri niyo wajya kwizaburisha wahasanga iyobokamana TV wahasanga ikamba Karuvari TV wahasanga ndi kumwe n'umudamu ako mu munota umwe mbwirira abantu nzayimana uburyo ikora uburyo nzayimana ikora iyo akazi kagahagaze nza irakomeza iyo isoko rifunze nza ica inzira iyo indege zihagaze nza ica inzira niba waravuganye n'Imana kizabonwa nkanjye ikakubwira muri murya ikakubwira mu mashyuza hariya mu Bugarama ikakubwirira mu buvumo nk'uko yambwiriye muri Kongo ikakubwirira njye nahanuriwe n'inyoni bangutabare uyu mudamu wanjye yasenze Imana yasenze muri puderi imubwira umugabo mwiza haleluya uyu munsi wa none niyo madamu wanjye icyo ashaka n'icyo akora kuko ndi umugabo avuye hehe ku Mana pastor umuntu wakwifuza kubavugisha babona gute 07883636 0783361571 na 0722203090 Imana yakoreye nase nizanjye iratera itigo ubu nta kampani udakorana na oya andika WhatsApp tusengana yego ye nimero yanjye ni 0788360166 mama pastor isengero ry'uko wifuza ko bakira yenda nabaha na Tigo yego ni 0222888324 turaguhimbaje haleluya turagushimye kubw'urukundo rwawe urubyiruko turagushimye abasore bakeneye abagore turagushimye kuzibidukwiye yuko tuma abantu bareba ku bintu nuko tuma abantu bakora divorce mana mu myaka 9 tumaze watugiriye neza ubahe gushaka abagabo bavuye ku mutima wawe sengeye abasore ubahe gushaka abagore bavuye ku mutima wawe kugira ngo isingo zibashe gukomera urugo rwose urimo Yesu wubatse ntirushobora gusenyuka kuko waravuze ibyo wubatse n'ayo marembo y'ikuzimu yasimbuka ntazabishobora ndasenze rero fasha abasore abasore gushaka ababo wubaka ingo iziriho gusenyuka turazisengeye ngo wongere uzubake abacitse intege ubaha imbaraga kandi Imana ugarure urubyiruko rwacu urugarure mu kumva ijwi ryawe urugarure mu kukumvira urubyiruko rureke kwiyobora ahubwo ruyoborwe n'umwuka wera urakoze urakarama rero ayiwe Yesu mwami wanjye Mana yanjye dusengeye n'abarwayi dusengeye n'imfubyi n'abapfakazi muri iki kiganiro dusengeye abatawe dusengeye abanzwe dusengeye abafite ikibazo cyo kubyara dusengeye abafite ingendo ripora dokosaya mu izina rya Yesu none hagira icyo ukora ijambo ryarambiye neza ngo hayiguwiringira Uwiteka mubera ibyiringiro ngo wazahora n'igiti cyatewe hafi y'imigezi n'izuba ryava n'imvura yagwa icyo giti gihora n'itoto Imana agira ikintu ukora uyu muntu dukurikiranye mu izina rya Yesu
imbaraga z'Imana zikubeho. Iyo twubakiye ngena kaniroririya turi mu bukene tukaba uyu munsi turi ahantu kandi tukinakomeje, nawe Imana ibaha urukundo mu izina rya Yesu. Imbaraga zabanye nanjye ngashaka uyu mugore akanyemera ndi umukene tukabana, uyu munsi na Imana iguha imbaraga zo gukunda uwo muntu ubona, kuko nzi neza ko aho baciye ku rukundo ntacyo batabona. Imana ibasubize kandi baremera amashimwe. Turabakunda mu izina rya Yesu. Amen.